Reka nkwifurize ibihe byiza kandi nguhe ikaze nk'uko bisanzwe mu kiganiro cyacu umuco ndetse n'amateka. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe insigamigani igira iti ni amaburakindi. Ni amaburakindi ni umugani baca iyo bahaye umuntu ikidashyitse ku bw'amikoro make, nibwo bavuga ngo ni amaburakindi ntacyo muhaye. Ni umugani baca iyo bahaye umuntu ikidashyitse ku bw'amikoro make, nibwo bavuga ngo ni amaburakindi ntacyo muhaye. Wakomotse kuri Kindi cya Manyurane i Bugesera ahahinga umwaka w'igihumbi kimwe na magana ane. Icyo gihe Ubugesera bwari butaraba ubw'u Rwanda. Hariho umugabo witwaga Manyurane, akaba umutware ukomeye wa Nsoro Bihembe. Mu bana be b'abahungu habyirukamo uwitwa Kindi, abyirukana ingeso nziza cyane zituma abo babyirukanye bose bamukunda ndetse n'abakuru bamukundira icyo. Nuko Manyurane amaze gupfa, Kindi asigara mu ngabo ze zitwaga abateracumu ba Nsoro. Aba umutoni wa Kadasohoka, ariko ubutoni bwe ntibwamutera umurengwe, akomeza gukundwa na bose kuko atateshukaga ku mico myiza yabyirukanye. Ubwo Nsoro Bihembe yari afite umugore w'inkundwakazi witwaga Kamatamu, nawe agakunda Kindi byamushegeshe. Bukeye urukundo rumaze kumusaguka, akajya yiyegereza Kindi mu bwiherero agashaka ko bashyikirana. Ariko Kindi akamugarambira agira ati: "Sinakwitiranya na databuja, kandi yarakunze data, nanjye akankunda, akarinda kungira umuvuguruza we, mbyemeye naba mpemutse, ntagikwiye abateracumu ba Nsoro na data yansigiye." Amaze kumushwishwuriza, kuva ubwo Kamatamu atangira kumusarika kuko yamwanze, akajya amurega ibinyoma ku mugabo we ariko ntabyiteho. Kamatamu abonye ko bimuriye agambana n'abaja bati: "Muzagire uko mushoboye mwiyegereze Kindi, maze muzashaka uburyo mumunyamburira uruhu rw'umunyehara rumuranga mu mwitero, muzarunzanire nzabahemba." Abaja barafubaganya, batoranya inzoga nziza n'abakobwa beza, barabarimbisha cyane, batumira Kindi mu bwiherero bwabo ngo azaze babone icyo bamubwira. Igihe kigeze araza asanga umutegura ari wose n'umubavu batamye inzu yose. Agitunguka umukobwa umwe witaga Mukasano bigeze kubana bakiri bato, baragirana inyana, batobana utwondo, aramusanganira aramusuhuza ati: "Uraho mfura ya data." Kindi yumvise Mukasano amuramukije atyo aranezerwa aramuhobera, bararamukanya uruhwererane. Mukasano yinjiza Kindi mu nzu, abandi bagambanyi bateraniyemo aricara baraganira, bamuzana inzoga y'ubuki bwiza cyane bw'igiti cyitwa urusinzagwa aranezererwa. Abaja babonye ko Kindi yatashywe n'umunezero, batuma kuri Kamatamu ngo abongere izindi nzoga, yohereza izi ntarano ku zo Nsoro anywaho. Nuko Kindi aranywa arasinda, ntiyibuka ko yangana na nyirabuja, akomeza kwihoshya ubwo buki bw'urusinzagwa. Abakobwa bamwambura rwa ruhu rwe rw'umwitero, baruha umwe muri bo arushyira Kamatamu. Kamatamu arukubise amaso arishima cyane, arushyira munsi y'ibyahi ku rwururiro ati: "Cyo genda mukomeze mumudude urusinzagwa kugeza igihe Nsoro avira ku muhigo." Nsoro arashyira arahiguka, umuhigo utahirwa kwa Kamatamu kuko ari we wari inkundwakazi. Ibirori by'umuhigo bihetuye, Nsoro ajya mu nzu asuhuza Kamatamu ati: ndeka nta myiririrwe yanjye, Kindi wawe yandembeje." Ati: "Namwihanangiriye iminsi myinshi ngira ngo ntaguteranye n'umutoni wawe, none nananiwe." Ati: "Umva, ngitangira kuba umugeni muri uru rugo, niho nawe yatangiye kunyuguga ashaka ko mumfatanya, gumya kumwangira none yandembeje. Aho bigeze, niba utamundinze nyohereza iwacu, sinshaka kumfatanya n'umugaragu wawe, dore ikimenyetso ni uru ruhu rw'umwitero we,
yataye hano aje kumbuza epfo na ruguru ararutse mu bakobwa bawe aho yirirwa abaduda mayoga. Amaze kurengwa arantsindukana araza yicara ku rwururiro ngize ngo ndamwiyamye abadukana umwaga uruhu araruhata. Uruhunsoro ararufata ahamagaza Kindi atungutse ati akira uruhu rwawe. Kindi arukubise amaso akubitwa n'inkuba arumirwa. Nsorakebuka umugaragu w'umugore we witwaga Rutabara ati nyaze Kindi abateracumu n'ibyo byose ndabiguhaye. Birirwa aho biravugwa vugwa bugorobye Kindi acika Nsoro yiyizira mu Rwanda n'abagaragu be bake. Asanga Cyilima Rugwe i Rukoma ahitwa i Gaseke mu Rutobwe Gitarama bamugezeho abakira neza arabahaka bagubwa neza baguma mu Rwanda barusaziramo. Ubwo amaze gucika Nsoro inkuru ikwira i Bugesera bwose rubanda babyumvise barababara cyane abateracumu bo bararitsira icumu bararicurika banga kuyoboka Rudabari. Bamwe bati nta wundi muntu uzaduhaka tubuze Kindi cyacu ahubwo bazatware n'ibyo dutunze byose. Abandi ariko bari bakuru bati turanga kuyoboka Rudabari biducikireho kandi tutagishoboye gukurikira Kindi mu Rwanda ahubwo nimureke tubabare ariko dupfe kunywa aya Rudabari y'amaburakindi. Ubwo bavugaga amata y'ubuhake bwa Rudabari kuko babuze ubwa Kindi bakundaga cyane. Dore ko amata ubundi ashushanya umukiro usesuye abateracumu bayise amaburakindi kuko umukiro wabo wagabanutse umunsi bawuburamo Kindi ku maherere. Nuko babuze uko bagira bagwa neza aka wa mugani ngo mbuze uko ngira iheza umwaga mu nda. Baremera bapfa kuyoboka Rudabari ariko mu maganya yabo ntibibagirwe kuvuga ko amata barimo ari amaburakindi. Ari byo kuvuga ko umukiro wabo ubuzemo ikiri ngombwa ubuzemo Kindi n'imico ye myiza. Kuva ubwo rero uko imyaka igenda yigirayo buhoro buhoro ya magambo yombi amabura risimbura amata na Kindi ryegeye kuri Kindi yiyungamo ijambo rimwe ry'amabura Kindi rikavuga ikintu cyose cy'akamaro gake gasimbuzwa icyari ngombwa babuze ukundi byagenda. Ngiyo inkomoko y'ijambo tuvuga buri munsi ryitwa amaburakindi. Ugira utyo ukumva umuntu wabuze icyaha uwe gishishikaje akamuganyira ati ntacyo nguhaye ni amaburakindi. Gutanga amaburakindi bisobanuye gutanga ibidashamaje ku bw'amikoro make. Ni amaburakindi ni umugani baca iyo bahaye umuntu ikidashyitse ku bw'amikoro make nibwo bavuga ngo ni amaburakindi ntacyo muhaye. Wakomotse kuri Kindi cya Manyurane w'i Bugesera ahahinga umwaka w'1400. Kindi uwo akaba yari umugaragu wa Nsoro witondaga cyane agira imico myiza ariko umugore wa Nsoro Mukamatamu aza kumugambanira atuma acikira i Rwanda. Abateracumu ingabo zahoze ari iza Kindi zanga kuyoboka Rudabari bukeye zigira inama yo kumuyoboka zigira ziti ni amaburakindi reka dupfe kunywa aya Rudabari. Ubwo bavugaga amata ya Rudabari amata atarimo Kindi cyabo cy'imico myiza cyane. Ni amaburakindi rero ntagomba mbasezeye ahubwo mba ndetse tukagumana. Aha niho dusoreje ikiganiro cyacu umuco n'amateka ariko mbabwira ko ikiganiro nakagaruka tuzahura ubutaha turebera hamwe izindi ngeri z'ubuvanganzo zitandukanye. Nkubwira ko ushobora kujya ahandikirwa ubutumwa bugufi nawe ukaduha igitekerezo. Gira amahoro y'Imana kandi uhahe uronke.